ready to get ready. Okay. Imana ishimwe yuko tugize umuvandimwe agiye kutwibwira noneho tugiye kujyana ibiganiro bitoya ntabwo turi burambirane tugiye kubazanya utubazo dukeya turebe impamvu twizera ibyo twizera watwibwira Mazina ni Twandikumana Khalid. Yego Khalid. Abantu hano mu miduha. Yego. Abasengera mu idini ya Islam. Abasengera mu idini ya Islam. Urakoze Khalid. Khalid ni umuntu uri open cyane rwose twamwegereye atwemerera ko tuganira atanatubajije ibintu byinshi avuga ati nta kibazo ndi open ndi free tugiye kuganira. Khalid uri mu Islam njye nkuko nabikubwiye nahoze ndi mu Islam imyaka 18 navukiye mu idini ya Islam hanyuma ngeze imyaka 18 ndakizwa mbo Kristo so uyu munsi ntabwo nkiri mu Islam no munsi nifuzaga ko twaganira ngo wenda nko ku kintu se ni iki kikugira mu Islam ayo mbweti wenda ni iyihe mpamvu ndi mu Kristo uyu munsi kandi wowe wizera ni iyihe mpamvu wumva kuri mu Islam Impamvu numva ko ndi umusilamu ni ukubera ko nemera ko Yesu ari umwana w'Imana. Uri umusilamu ko kwemera ko Yesu ari umwana w'Imana? Ntabwo mbyemera. Ntabwo byemera, right. Okay. So icyo nicyo kikugira umusilamu ubusanzwe cyangwa se wenda tuvuge nk'urugero wavutse uri umusilamu? Navutse ndi umusilamu kandi nkaba nkunda n'imyemerere yabo. Yego. Great. So okay, nje nk'umukristo birumvikana yuko mvuga ati Yesu ni umwana w'Imana. So numbaza aho byanditse twajya muri byinshi ariko wenda si ngombwa ariko tuvuge nk'urugero ese Islam tuhereza credits Muhammad ko ariwe wakiriye iyo wahi ariwe wahawe ubwo butumwa sibyo ese wowe nta kibazo ubigiraho yuko wenda nje nk'umuntu utekereza kera ntabwo nabitekerezaga ariko nk'ubu nshobora kuvuga ati ubu Kristo bwabayeho mbere ya Muhammad so nuvuga Muhammad yavutse wenda ku kinyejana cya 7 ariko ibyo binyejana bitandatu biri imbere abantu bari abakristo so hari abizeraga nyine buno butumwa bw'ubukristo bizera ko Yesu yagiye ku musaraba agapfa akazuka kandi nyine buno butumwa bugasakara kubera ko ubutumwa bwiza bagendaga bakwiza amahanga yose bavuga ati Yesu ni Imana Yesu cyangwa n'umwana w'Imana umwizera ntazacirwaho iteka ibintu nk'ibyo ngibyo again wowe ugendera kuki wizera ibyabwiwe Muhammad ariko bitari in line na history n'ubutumwa nyine bw'abari abantu ba mbere impamvu numva ko Muhammad ari wakiriye nuza Quran ari wahawe Quran ari ubihakana yuko Yesu ataba umwana w'Imana ari ubihakana base niwe waba warabihakanye si we wenyine icyo ni ikibazo cyiza wamugani si we wenyine wabihakanye ariko birazwi yuko Quran iravuga yuko nyine wizera yuko Imana ibyara uwo nguwo nyine avumwe khalidina fiha abada bazajya mu muriro iteka ryose sibyo so Muhammad ntabwo yari against your view nyine ntabwo yayemeraga so kuki wowe ubyizera mu gutyo noneho niyo mpamvu nemera ko Yesu atari umwana w'Imana nta kibazo uko bivuga impamvu mbyemera sinumva ukuntu Imana yabyara kuko yaba yishyize mu cyimbo cy'umuntu ubwo yaba yegeranyije n'umuntu kandi n'Imana rero ntabwo Imana ishaka umufasha kuko byose irabishoboye nimba Imana byose bishoboye ntabwo numva uburyo yashaka umufasha Imana imusimbura so wowe uravuga yuko Imana ikeneye umufasha kugira ibe yabasha kubyara Imana ntabwo ikeneye umufasha kandi wowe ko nizera yuko Imana idakeneye umufasha ntabwo Imana ikeneye umufasha byose irabishoboye okay so njyewe nk'umuntu wasomye Quran navuga yuko iyo niyo view ufite ya Islam yuko Allah aravuga uti ngo Allah yabyara gute adafite umufasha adafite girlfriend so navuga Allah wo muri Quran aradependinga on something else cyakeneye umuntu runaka bahura bakabyara ariko that's the opinion ariko twebwe twizera nko mu bakristo iyo tuvuga ati ngo Imana yabyaye umwana ntabwo tuvuga yuko yahuye n'umugore kugira ngo abyare ntahoya in fact reka nguhe nk'urugero hari ariko na Quran actually bibaye uko twese twa turi abana b'Imana exactly urabyumva noneho icyo ndi kuvuga nimba bavuga ko Imana igira umwana w'ikinege twe tuvahe that's a good question actually turabyarwa mu buryo bw'umubiri
ariko turabyarwa mu buryo bw'umubiri urabyemera biologically so ariko Yesu byaba muri Korani yaba no muri Bibiliya tubona yuko Yesu ntabwo yabyawe by kuboneka k'umugabo n'umugore sibyo so again Korani ikavuga yuko ni kalamullah ni ijambo rituruka ku Mana Yesu yungu kandi kongera kavuga ko ari Masihi ibyo bintu byose so kubimwita kalamullah no kubera ko ihagaze muri view cyangwa se ihagaze kuri kote yuko Isa yabyawe hatabayeho papa na mama ngo bakore imibonano avuke so no mu Kristo niko tubifite so to mean iyo ni view kwereka yuko buri kintu cyose kugira kibeho ntabwo ari uko nyine haba habayeho sexual intercourses so ntabwo haba habayeho ibintu kuba abantu bahuje ibitsina so numva yuko iyo atari impamvu ihagije yo kumereza umubwira ati Yesu ntabwo yaba umwana w'Imana none se niba atarabyawe wa mugani n'umugabo n'umugore yakomotse he papa we ninde numva ari nk'impano bahaye Eva wumva ko ari nk'impano nk'uko Adamu yavutse kubera ko buriya buri ntumwa yose yagiraga inuza yayo umwihariko wayo rero nta kuntu wakumva ko Imana ko ariyo yaba yarateguye ibyo bintu ariko nyine twese twaba turi abana b'Imana muri ibyo byose twese twaba turi abana b'Imana kuko ntabwo Imana icyo gihe Imana yaba yishyize muri cya gihe nakubwiraga cyuko yaba yifuje umwana w'umuntu ndimo ndifuza kujya singiye kure cyane nyine ngohereze wenda nk'ubumenyi nzi ku bintu bijyanye n'ikigiriki cyangwa iki ariko titire ihabwa Yesu kuba ari umwana w'Imana itandukanye n'izindi titire z'abana b'Imana Imana igifite abana mu buryo butandukanye in different senses mukanguhe nk'urugero Imana yita Isirayeli iyo ivuze Isirayeli ntabwo ari umuntu umwe gusa sibyo ni ubwoko bw'Abisirayeli ibita umwana wayo umwana wayo w'imfura actually so noneho igafata nanone abantu bose iyo ni scenario imwe nkubwiye scenario ya kabiri Imana nanone tubona ko ari aho yita abantu bose yaremye offsprings ibyo yaremye byose ikabyita umwana wayo so hari indi sense ikakwereka ko abamarayika cyangwa se celestial beings ibita nanone abana b'Imana so kubona ko Imana igira abana muri kategori zitandukanye noneho hakaba natwe abo twebwe abakristo twizera yuko turi abana b'Imana by adoption bese yuko abizeye Kristo nyine nibo bana b'Imana ntabwo ari kuvuga ati Imana iratubyara mu buryo bw'umubiri obviously ahubwo ni uburyo bw'umwuka so hari titire nyine duhabwa ntabwo ari kuvuga ngo nyine we inherit it ntabwo tuyivukana so ubwo nyine ubonye ko mu byo tuganiriye umuntu ashobora kubaho atari kuvuga ati ngo nuko hari sexual intercourse zabayeho specific ko turi kuvugaho ni Yesu ari we wenyine wavutse muri buno buryo by the way so nakuvuga ngo noneho turi kugenda clarifying uri kuvuga yuko atari umwana w'Imana njya nkuvuga ati umwana w'Imana n'ikibimuhamiriza nuko akomoka ku Mana muri ubwo buryo to mean nta wundi papa wazi nukuvuga noneho papa ubwo ni naho yakomotse if that makes sense nk'urugero Korani mwita kalamullah sibyo ijambo rituruka ku Mana muri iyo sense njyewe numva ko Islam ntago ibihereza umwihariko ntago ibihereza meaning bikeneye nk'urugero kanwere so iyo tuvuze ati Kristo yavutse he is eternally generated by the Holy Spirit cyangwa se ni urubuto rwa mwuka wera bitwereka origin yiwe kuvuga aho akomoka ntago umwuka wera afite itangiriro so nakuvuga and then if he is generated ari guturuka ahantu from eternity akaza akabaho so ni eternal thing igifite ubuzima bw'iteka ryose gikomeje gifite ubuzima bw'iteka if that makes sense hari guturukaho iteka ryose aje muri uwo mujyo w'iteka ryose but he has no beginning ariko Islam nyine ntago bino bintu ngiye ko mbitekereza ntago babihereza meaning bikwiriye wowe ubyumva gute kuba ari ijambo uturuka ku Mana ari ijambo rituruka ku Mana nkuko Korani bivuga uri Imana itegetse ukavuga bibe biraba buriya biraba rero twe impamvu tutemera ko wenda ari umwana wayo kubera ko byinshi hano ngaha sinzi ashobora kuba yaravutse muri iyo nuza muri uwo mujyo gutyo ko Imana yavuga nta papa wazi nkuko nabikubwiye kenshi simfite dalili yayo cyane nta kibazo turi kuganira very basic ntabwo nanjye ndi kujya kuzana Korani nyinshi nkwereke ngibi biranditse
nanjye rero aho ngaho bigeze aho ngaho rwose nanjye waba ucanze mba mucanze ariko reka to be breaking it down utuntu dutoya sibyo nkuko icyo kintu nkubwiye ko niba okay turabizi ko Allah ahoraho ni Imana uhoraho iteka ryose sibyo ijambo ryayo rihoraho iteka ryose muba nta beginning rifite nta tangiriro rifite sibyo ntabwo ari nka kun fayakun nkuko bivuze ati ngo baho kibeho nkuko Qur'ani bivuga actually icyo ubona nuko ijambo ryiwe rya Allah bitekereza nkuko ridafite beginning and it will have no end ahubwo ni ijambo riri manifested rikaba umuntu noneho so no kuvuga iryo jambo niryo ryaremye Yesu kuvuga actually bikabye expanding bikabisha ku rundi rwego bikamwita jambo w'Imana uri kubona logic ihari kanongere nyikurure ni breaking it down mu buryo bushoboka Allah yahozeho iteka ryose ijambo ryiwe rihoraho iteka ryose kuko ni wenyine like turi kumufata nk'imbombe sibyo so noneho muri Qur'an turi kubona yuko he generates nyine by the power of the Holy Spirit mu buryo bw'umwuka Qur'an ariko bivuga yuko Yesu ari bwo buryo nawe yavutse nyine ari bwo kuvuka kwiwe tuvuga iri jambo rituruka mu kanwa k'Imana niryo ya generatinze Kristo uyu Yesu nyine Yesu Masihi so ibyo ngibyo ndi kuvuga noneho bikwereka origine y'uwo Yesu yuko nawe nta tangiriro afite kuko iryo jambo ry'Imana nta tangiriro rifite again noneho Qur'an ikamwita yuko ari jambo w'Imana kuvuga ngo nta tangiriro afite ariko twe twamubonye mu buryo bwo yavutse exactly so uri kubona we are picking it up bishatse kuvuga uko buriya roho zacu zijya guhebwa umuntu zijya guhabwa umuntu zarabanje kuba iyo argument ndayikunze ariko wenda sinzi wavuze ko nyine nta dalili nyinshi ufite ariko nibyo dufite ntabwo biri very clear yuko nyine umuntu yashobora gusubstitutinga yuko avuga ati turemeza cyangwa turabizi yuko nyine ubwo ubugingo bwacu bwahoze bubaho mbere ko tuba abantu ntabwo dufite gihamya turemwa roho yacu zari ziriho by the way nta gihamya gihari nta gihamya gihari twe muri Bibiliya nta hantu nyine hari like nkuko ikintu cyaba kiri univocal mbese ari ijambo rimwe ubona ko riri mbese wateraho stamp of ati niko biri nk'urugero navuga ati buri muntu wese twese dukomoka kuri Adam because niwe muntu wa mbere wabayeho that we can substantiate it tugatera igikumu tuvuga ati ibyo ni ukuri ariko muri Bibiliya twebwe ntaho dufite yuko tubona yuko twahoze turi imyuka tukabaho abantu nyine it's ambiguous nyine hari abantu bazana izo theology bashobora kubiganiraho ariko it's not clear so na muri Qur'an I don't think yuko bihari because actually nta bihari yuko twahoze tubana again noneho tubitekerezo naho twaba reka nkuhereze iyo argument naho twaba twarasanze duhoraho turi imyuka dutandukanye n'ubundi na kalamullah uyu nguyu wiswe ko ari ijambo ry'Imana because he is literally the word of God manifesting ijambo ry'Imana rihinduka umuntu so bitandukanye nuko Imana ivuga ati ikintu kibeho kikabaho that's ni uburyo bw'irema ariko mu jambo in fact twebwe ntabwo ariko tuvuka actually na Adam mu kuvuka kwiwe Imana yamuremye mu mukungugu right ariko nta wundi muntu ubona ko avuka muri buno buryo so again aho ngaho nicyo kintu nyine twavuga ati Islam bafite ibintu bavuga kuri Isa ariko ntabwo biriho umucyo not to say this only kuri wowe n'abandi wabibaza babamenye bakomeye bagenda nyine ubona ko harimo ibitekerezo bitandukanye ariko nyine ntabwo biri convincing muri ubwo buryo ariko icyo ngicyo wenda cy'uko Yesu ari umwana w'Imana twebwe Bibiliya it's very clear and impamvu nashaka kubigarukaho nanone nuko ntabwo nashaka kuguhereza ubumenyi bw'ikigiriki cyangwa ibiki muri za sensi z'abana b'Imana twavuze twaganiriyeho hari aho noneho Yesu imugira utandukanye iyo uvuze ngo ni umwana w'ikinege w'Imana bitandukanye n'andi matitire ahabwa bano bantu b'Imana nk'ako kongera kubwira ati ngo turi offspring of God turi Imana yaremye ikatwita abana bayo hariya yuko biri mu celestial beings nk'abamarayika cyangwa iki ibita abana b'Imana na Israel ubwoko bwa Israel Imana bwita ubwoko bw'Imana ari abana b'Imana izina rihabwa Yesu it's totally different so wanda nyemerere kubivuga mu kigiriki n'ijambo rimwe rimwita monogenes mu kigiriki ubwo aho ngaho niba warize wenda nk'ibintu bya physical ukuntu twarebaga layers wenda nk'aba hari nk'amavuta n'amazi ukabona ko biri layers ebyiri so ushobora kuvuga heterosphere cyangwa
heterogenesis ni ukuvuga ngo ni types ni ibintu uri kubona ko harimo layers zitandukanye so ushobora kuvuga ngo iyi ni homogeneous cyangwa se heterogeneous actually niryo jambo nashakaga umutwe wanjye byari cyaki so noneho monogeneous naryo rimuhereza noneho mono ni ikintu kiri unique muri character yayo nyine nta handi kiba ni unique nta n'ubudasi kirihari so genes nyine urumva ko nyine ni ya category yewe ikwiye Yesu Kristo wenyine so iyo muhaye iyi titre ntabwo ibimutandukanyije n'abandi bantu bose uko wavuga ati ngo Abisirayeli n'umwana w'Imana abari mu ijuru n'umwana w'Imana ibyo ngibyo nyine birahari ariko then hari title iri reserved kuri Yesu to say atandukanye cyane n'aba bana b'Imana n'izi category zose yuko ni wowe Yesu dufite muri Bibiliya and yego muri Bibiliya right so noneho again kuri titre ntabwo tubishidikanyaho ni umwana w'Imana uhoraho nyine ni Imana ihora iteka ryose wenda ahandi navuga wenda ubuzima bwa Yesu numvaga atariho twajya cyane ariko ndakureka wowe umbaze nk'uko ngene nakubajije nawe wambaza tugire ibiganiro ntabwo nshaka kwiharira ijambo yewe nanjye nshaka kubaza uti ubundi mwe muheraho muvuga ko Yesu ari umwana w'Imana good iki kibazo ni ikibazo cyiza cyane twareba wenda mu magambo Kristo yakoreshaga so Yesu avuga yuko ari umwana w'Imana ahantu hatandukanye nshobora kukwereka ibihamya muri Bibiliya and igitangaje kinarushaho nuko kuba bimugira umwana w'Imana ashobora kuvuga ati nyine ni category imwereka yuko abayisilamu bari kuvuga ati okay niba ari umwana w'Imana urabizi ko muri Bibiliya hari ahantu havuga ati ko data muruta ibintu nk'ibyo ariko again iyo ikibyara umwuka wa mugani ni umwuka sibyo so the essence cyangwa se kamere y'Imana niyo asangiye na se nyine Kristo niba ari umwana w'Imana ko nyine ari umwana w'Imana so to mean in essence in nature mu kamero kayo na Kristo n'Imana ni umuntu umwe so again you need theology cyangwa ibintu bigiye byagutse cyane ariko nicyo ngicyo tugenderaho so nk'urugero hari verse abantu benshi bazi wenda no mu Islam ushobora kubizi ngo kuko Imana yakunze abari mu isi bose yatanze umwana wayo w'ikinege kugira umwizera adacirwa iteka ahubwo ubugingo buhoraho yewe ni Yesu bivuga narabyumvishije ariko se ntabwo byanditse muri Quran yego ntabwo byanditse impamvu nanjye ndi kukubwira gutyo sinigeze nsoma Bibiliya nize Quran ariko sinayize cyane rero sinamenya ati ngo hano muri Bibiliya bivuga gute muri Quran bivuga gutya twemera ko ari intumwa rero kwemera ko ari intumwa akaba ari intumwa yahawe nk'uko abandi nk'uko izindi ntumwa zahawe ariko aho ngaho nahakanya nawe gatoya iyo wavuze ko hari ikintu cy'umwimerere nk'intumwa zagiye zihabwa ariko tubona yuko muri Qur'ani urahafite yuko Rasul intumwa nyine n'ubundi Isa radiyallahu anha yahuhaga wenda nk'umwuka mu tuntu tw'ibyondo tugahinduka ibiremwa so iriya inshinga ikoreshwa ni khalaka nyine kurema nk'uko Allah yaremye nta dalili bifitiye ariko ibyo ngibyo bibaye biri muri Qur'ani sibyo biba bikwereka yuko Allah nk'uko arema niko nk'uko Yesu arema kandi biri muri Qur'ani ariko sinzi niba birimo nonyemerera ndabikwereka ariko the thing is ntabwo turi kuganira on the first of it ntabwo turi kwemezanya ku byanditswe cyane ariko birimo urumva hari naho actually Allah nk'urugero avuga yuko huwa al-awwal wal-akhir niwe wibanze akaba n'uwiherezo so niwe mbese nitangira akaba n'iherezo muri Bibiliya natwe dufite aho Yesu avuga yuko niwe itangira akaba n'iherezo to make him equal to God ibyo Yesu yabasha gukora ibyo Allah akora nibyo Yesu akora so all those things ahubwo reka nkwerekana njye nawe tugiye kuganiraho neza sibyo nitujye mu bumenyi bwo kwerekana wa mugani Qur'ani udafite dalili byaba bigoranye sibyo ntabwo nyizi cyane ntabwo ngiye nyisoma ntabwo ngiye nyisoma I get you now so nkaho mu Islam je impamvu ndikubwira bino bintu I believe it's true tuvuge nk'urugero turebe nk'ibintu biri very obvious bigaragara ku maso y'umuntu niba koko Yesu yarabayeho n'abigishwa biwe so babayeho bakoranye iyo ministry ubwo butumwa barahabaye mu gihe ciwe nyine nizo ntumwa ziwe sibyo ni abasahaba ba Yesu
so Yesu mu kujyayo gusubira mu ijoro kwiwe bano basahaba bigishije ubutumwa Yesu yabahaye. So buno ubutumwa butandukanye nubwo Islam yigisha. Abana basahaba biwe bakwirakwije ubutumwa bavuga ati Yesu ni umwana w'Imana, ari nabyo uyu munsi natwe twizera. So noneho tukomeze tugere ku mwaka wenda wa 600 na Rasulu avuka, so Muhammad avuka. So Muhammad aravutse abayeho ubuzima busanzwe, agiye mu buvumo bwa Hira amaze kugira imyaka 40 mu mwaka wa 620 na, if I am not mistaken, 570 nibwo yavutse 630 gutya hafi aho yakira ubwo butumwa. So ubwo butumwa yakiriye hawe na malayika, wenda ntabwo tuzi ko ari malayika, by the way it doesn't say that uwari we ntabwo yivuga. Hanyuma akamubwira ati burya biriya bintu ntabwo ari byo, bari abakristo ibyo bizera n'abayahudi n'iki, Yesu ntiyabambwe ntiyapfuye. So uri kubona ko ari kopoza ibintu abasahaba ba Yesu bigishije. So noneho igitangaje, ibintu bano basahaba ba Yesu bigishije bapfiriye ubwo butumwa. Ni ukuvuga ngo Islam, sinzi niba uri aware y'ukuntu Islam yagutse kubw'inkota. Ibyo ngibyo nk'umuyisilamu urabyemera ntabwo byemera? Narabyumvishije kurwana jihad. I love that you are being honest. So kuvuga ngo abakhalifa bafataga inkota bakagenda bagakonkaringa bagafata amatware, right? Ariko ubutumwa bwa Kristo ntabwo ariko bwakuze. Ubwakuze gute? Bwakuze bano basahaba bagenda bakigisha buno butumwa ko ati Yesu ni umwana w'Imana, hanyuma bakabibarenganyiriza bakabica. Nta muntu n'umwe wafashe intwaro cyangwa se bagiye gukaba amatware y'ahandi hantu n'intwaro. No, these people bapfiriye buno butumwa kubera iki? Bari bazi ko uyu Kristo bamubonye yazutse, bamukozeho. Muri Bibiliya biranditse yuko Yesu yarabihishuriye, yarabasanze aho bari mu mujyi umwe nyine bari ahantu in the room, hagati mukore mu ntoboro z'ibiganza byanjye muri aho bancumise inoza imisumari. To mean uyu ni umuntu ashize iminsi 3 arazutse. Umubonye ari nk'umuntu wenda waba waragiye ahantu runaka bamwibye, ari nk'umubiri warushenjaguwe ufite ibibazo, wakagombye kuba yarafashe nk'amezi angahe kugira ngo akire yondoroke. Ariko bamubonye mu munsi wa 3 ni umuntu uri very complete, ariko aracyafite marks zigaragaza yuko agiye kumusara. Bati kora hano, akazamura umwenda akavuga ati kureba mu rubavu aho bancumise icumu, ibintu nk'ibyo ngibyo. To me it's very substantial. Biragaragara neza yuko uyu muntu like baramubonye, so banamukozeho gutya kweze. Ni nabyo actually mu butumwa bwiza dufite mu Rwanda rwa Petero avuga ati ngo by'amaso yacu uyu nguyu tubabwira twaramwumvishe, twaramubonye, n'intoki zacu zamukozeho. So bari very strong, and ibintu bizera they died for it. Ukuvuga ngo nyica, ariko ndabizi ko Imana yabayeho, yambaye kamero k'umuntu yabayeho, twabanye nayo, turabizi. They willingly died for that, bakemera bagapfa. Noneho urambwira ngo ni gute undi muntu hashize imyaka 600 na araje agiye kuvuguruza ibintu by'abantu babonye b'abasahaba biwe bamubonye amaso, eyewitnesses, agiye kubivuguruza avuga ati biriya bintu ntabwo ari ukuri. Wowe nk'umuntu utekereza logically ubyumva gute? Kuba yarabivuguruje hano baho biragoranye. Si reka noneho nkwereke ahantu bigwanye. Eyewitness ni ikintu kigoye cyane. Reka nkwereke nk'urugero, hari ahantu Allah avuga, sinibuka sura yari wama qataluhu wama salabuhu, mbese ntago yabambwe, ahubwo yahinduwe kuba yagira yamuhinduye undi muntu mbese kumusaraba. Numvisha ko hari umuntu yahinduye akamuhindura mu ishusho ye akabariho hamwe. Ariko reka nkwereke, God, Imana ntago yafata ikintu kiri historical, sibyo, igihindure. Nk'urugero, Imana yabasha guhindura intebe ya Perezida Paul Kagame, His Excellency, in any period of time avuga yuko itabayeho. Mbese tuvuge reba Perezida yabaye ku buyobozi bwa 2001 kugeza ubu ngubu, nyine institutionally nyine niko byanditse mu mategeko turabizi, tubayeho under his rule, tubayeho nanjye ndinze ngana gutya ndi under his rule, sibyo? So I have no doubt of that. Perezida tumubona se tubona no kumva wenda sindicara nawe ngo mukoreho, ariko abana biwe
bamukoraho baramuzi, aba ministers bamukoraho baramuzi, sibyo? So to mean eyewitnesses zacu, it tells us yuko perezida wacu abayeho his excellency, sibyo? So noneho hari ikindi gihe tuvuge down the line imyaka 600 ibayeho, Imana ya convincing abantu b'iki gihe kiriho icyo gihe kavuga ati burya hari ingoma yende ya Paul Kagame bavuze ntago yabayeho. Does that make sense? Ntago bishoboka. Reka nkwereke njyewe Allah ntago yampindura kuba Khalid. Impamvu numva ko bidashoboka ubu ngubu dufite ikoranabuhanga birahari. Rero kera hakoreshagwa inyandiko rero twamenye nimba icyo kintu ari ukuri ariko hakoreshaga inyandiko twabimenya kubera iki abantu barandikaga. Ukuvuga ngo nk'urugero urupfu rwa Yesu, abamenyi bose dufite like secular nyine abantu batari abakristo, abantu batari abakristo batanashingiye ku mategeko ku dini cyangwa se imyemerero naka, bashobora gukora the search of historical Jesus. Nguvuga gushaka iyo umuntu w'umuscientist agiye kwiga ashaka kumenya ikintu runaka akora findings, sibyo? Ashaka kumenya icyo kintu aragenda asome history, ashaka they know yuko uyu Yesu niba hari ikintu cyo kudashidikanyaho bose bemeranyaho bose, niba hari ikintu cyo kudashidikanyaho ni urupfu rwa Yesu. Wanda bashobora gushidikanya kuki kwizuka rye. Impamvu bashobora gushidikanya kwizuka rye because yihishuriye abantu bake 500 and plus 500 kuzamura. So ntago yigiye yihishuriye Pilato wari wamubambye amwereke yuko ariho, no, ahubwo yihishuriye abigishwa biwe n'iki bose, so bana abigishwa bakabitubwira. Ariko to die, it's very true kubera yuko uwo babambye ku musaraba ni Yesu. How do we know that? No kubera yuko even Bibiliya bitwereka iyo ngiyo ni wavuga ngo wenda ni belief system, ariko n'abandi hari n'abandi bantu wenda na quoting nk'abantu bake uwitwa Josephus cyangwa se Tacitus, nawe ni umwanditsi w'umuromani, dufite yewe n'abayahudi wenda Serapion, uri kumva abantu nk'abo bose banditse ibintu bigaragaza yuko hari umuntu wagiye ku musaraba agapfa kandi uwo nguwo ngo ni umwami w'abayuda. So kuvuga ngo historically mu mateka event yabayeho mu mateka y'isi uyu muntu yagiye ku musaraba arapfa. So kuvuga ngo Allah to make him appear like another person, it beats the logic. Ntago bishoboka kuvuga njyewe ntago Allah yanyambika umubiri wa Khalid. It's logic, it doesn't match. Bikumva ariko nkuko yabishatse kuvuga nkuko wavuze ati ngo yaravuze ati Yesu avuke akavuka. Sinumva ko atavuga icyo kintu guhindura kuba yahindura undi muntu akaba yamushira mu ishusho ya Yesu akaba ari babikorera. Uri kubitekereza mu buryo bwa belief, ndabyubaha ndanabyumva, I respect that. Ikintu turi kuvuga wenda logic, reka tuve muri logic, the stepping out of logic. Ariko ikintu ndi kuvuga ni iki ngiki, historically abantu babanye nawe they saw yuko ari Yesu. Kugira nkwereke yuko ari Yesu ari ku musaraba, ufite Yesu uri ku musaraba arimo aravuga. So ibintu ari kuvuga biri kugaragaza prophecy y'ibintu byamuhanuwe mbere yuko anavuka mu mubiri. What do I mean? Ari ku musaraba, sibyo? Arimo arabwira ati Yohana avuga ati ngo reba mama wanje nyine Bikira Maria uyu nguyu ni umubyeyi wawe akubere mama wawe. Mbese ari kuvuga ari mu mubiri gutya ari ku musaraba. Ufite hari kuvuga ati Mana bababarire kubera ko ibyo bakora ntabyo bazi, arimo arapfa ari ku musaraba. So uyu muntu uri kuvuga, you can see he has sense, arimo ara communicating through what? Through his sense nyine ari kuvuga ni umuntu uri kumvikana, sibyo? So you have bino and it's recorded, everyone knows of this. So history irakwereka ko uriya muntu yagiye ku musaraba koko, history irakwereka ko uyu muntu yarapfuye koko, and ikigaragaza yuko yapfuye kibi kurushaho nuko nta muntu n'umwe throughout the history wigeze ukizwa umubabaro w'urupfu rwo ku musaraba. No kuvuga abantu bajya ku musaraba babaga ari abantu bameze gute. You can read muri history ukabona yuko abaroma ni rwo rupfu rurenze rw'umubabaro mwinshi ukomeye bashobora guhereza umuntu w'intagondwa. Kandi uyu Yesu bashyize ku musaraba nta cyaha yigeze akora. N'iki na kimwe na Korani bivuga ko nta cyaha yigeze akora. He is pure. Ariko umva no muri Bibiliya ibyo bamushinje nuko ni umukunzi w'abanyabyaha, yakijije umuntu ku isabato, ikindi kandi ngo yegeranyije kuba ngo Imana.
So ibyo ngibyo si ibyaha, actually ni ibintu byiza, ariko they have a different way of interpreting. Ako ni ibintu bazizaga intumwa nyinshi ko zabaga zifite ubutumwa runaka, ubutumwa runaka n'ibitangaza byabyo batemeranya na rubanda. So which yego again, so uri kubona ko ntabwo wagenda ubona umuntu ahinduye igiti inzoka uvuga ko ibintu bishoboka. I love that. So again, arguing mu buryo bwa history, uri kubona ko abamenye, they know 100% sure umuntu wagiye ku musaraba agomba gupfa. Kubera ko iyo ugiye kwisoma uburyo nyine, noneho iyo ugiye kwiga uburyo abaroma bahanaga, no doubt, nta gushidikanya uyu muntu yagombaga gupfa. Ni ukuvuga ngo wava ku musaraba upfuye, babanza bakaguhondagura, umubiri wabona wahindukaga inyama gusa. So again, abamushyize ku musaraba to make sure yuko yapfuye, ibyahanuwe byavuga ko nta gufa rye rizacika, baje kumuca amavi. So ni ukuvuga ngo niba uri ku musaraba, hari uburyo nabibonye, science, ntabwo nzi science nyinshi, aho kugira ngo ube wabasha guhumeka bisaba yuko you lower yourself down kugira ngo diaphragm, ibihaha bizamura umwuka. So rero iyo bashaka kumakinga sure yuko umuntu uri ku musaraba yapfuye, bazaga bakamuvuna hano hantu abasha kuba nyine byamuhereza support yo guhumeka, kugira nibabona adataka baramenya ko yapfuye. You see? So we noneho kugira making sure, bafashe icumu acumita ahangaha mu rubavu, babona hasohoka amazi n'amaraso. So bakonfirma yuko uwo muntu yapfuye ku musaraba. You see the double verifications ziri hariya. Uwagiye ku musaraba bamushyize ari Yesu, yavuze amagambo ari Yesu, he clarified all these things, sibyo? And then kugira making sure yuko yapfuye kugira ngo bamumanure, then hagatatse, he's dead. You see? So history can prove yuko uyu muntu historically he died. Ibyo kuzuka, it's another discussion. Then twabibaza abana basahaba biye, sibyo? Ariko ibigaragaza yuko Yesu yapfuye, it's like evidences zirahari. Ibyo kuzuka kwe byaba another discussion, ntabwo nakujyanamo cyane, ariko it's very true. Nk'igituro cyaho bamuhambye kirarangaye, he's not in there. Ariko ahandi hantu hose wagenda ukareba aho rasulu bamuhambye arahari, aho babuda babahambye harahari, izo ngoro ziba zirinzwe, sibyo? Ariko Yesu, he's not there, so he resurrected. And basanze atarimo. None gitangaje yagiye mu ijuru adapfuye. No, it beats the logic. Aho ngaho ni kuri side ya Islam, which mubaje ibintu I don't think you can comprehend cyane. Ntabwo nshaka kujyana mu bintu byinshi. Ikintu ndi kuvuga ntashaka kujyana nakubaza ubu mesiya bwa Yesu bushingiye kuki? Because twebwe dufite muri Bibiliya, you see yuko azacumitirwa ibyaha byacu, azashingurirwa ibyaha byacu, to mean he has to die. You see, so muri prophecy biri kunenetse, ntabwo nshaka kujyana mu bintu byinshi bya Bibiliya, because hari ibyanditswe by'ubuhanuzi bigaragaza yuko hari uzavuka azitwa Imana, nyine umujyanama w'Uwiteka Imana ihoraho, uwo nguwo azacumitirwa ibyaha by'abantu. You see, azababarizwa ibyaha byacu. Ni ukuri ngo intimba zacu nizo yishyizeho, gukiranirwa kwacu niko yambaye, yashenjaguriye ibyaha byacu, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ibita bikwereka picture y'umuntu koko uzababazwa kubw'iki, kubw'ibyaha by'abantu, in that kind of sense. Icyo ngicyo nicyo kimugira Mesiya. Do you see? So muri no mu magambo y'ubwo yivugira bati ngo niwe mutsima w'ubugingo, sibyo? Akakwereka yuko actually he foreshadowed his death. Yahanuraga urupfu rwe, yavuga ati ngo umwana w'umuntu agomba gupfa ku munsi wa gatatu akazuka, something like that. So ukabona yuko abantu bari kubibwira ntabwo bari kubyumva in this time, ariko hari ibyo bamenye noneho, then their mind came to sense, baje kumubona wa muntu, cause muri biri somo ibona ko bacitse intege nyuma yuko apfuye, kubera ko ntabwo bari bakizeye ko hashobora kubaho umuzuko. You get? Nubwo babonye ko hari uwo yakijije wenda nka Lazaro, nk'abari abatabita uriya mwana Tarita kom ibintu nk'ibyo yavuze amuzura, babonye azura umuntu, ariko ntabwo bizeraga ko umuntu yapfa akazuka, really, like babonaga ari nk'umuntu wari urwaye agakira. So Bibiliya ikakwereka yuko ibi tracing yuko bacitse intege nyine, baratatana gutyo nyine, baburi icyizere, ukabona ko hari ahantu bagenda bavuga ati ubona ko ari abantu babaye yuko uwo bizeraga yapfuye, in fact reka twisubirire kujya kuroba amafi, something like that, ko yabakuye mu murimo wo kuroba amafi mbere yuko abiyegereza abahindura abasahaba be. So kugeza igihe ubonye bamubonye noneho physically, wait a second, so bya bintu yavuga byose ni ukuri, people resurrect, abantu barazuka. Ariho yavuga ati shira hano urebe nkoraho kugira you will never doubt yuko ndi muzima, something like that. So urupfu rwiwe n'umuzuko, it's evidenced
nyine hari ibihamya bigaragaza yuko this man amaze gupfa kuzuka bwe kwe yagiye mu ijuru ku munsi wa kangahe? That's a good question. So icyo ubona umunsi wa gatatu yarazutse yihishurira abantu, right? So kuva iminsi yamaze iminsi itatu mu rupfu niko nabyita. So or we call this Sheol. So n'ubundi yagomba kugera hariya because again ni theology igaragaza yuko yagomba kujya kurokora ubugingo bw'abera ibintu nk'ibyo ngibyo. That's a lot for you. Ntago kano kanya wabyumva. So noneho argument ndi kuvuga ningi urupfu rwiwe n'umuzuko we it's evidence we can see that it happened. Byarabaye ni ukuri. Ariko tubonye noneho Muhammad utari mu baswahaba sinumutabi'un ntago akurikira n'abaswahaba. In fact hariho imyaka 300 na aje contradictinga a historical fact. Urajya kubyizera and what grounds are you believing that? Urabyizera ushingiye kuki? Kubera ko Allah yavuze gutyo. Again, Allah cannot contradict himself. Niba ari we koko wohereje inuza Isa to be the Messiah. Because the Messiah udufite muri Bibiliya, he has to go through all that, if that makes sense. Agomba gucumitwa ibyaha byacu akajya ku musaraba n'ibintu nk'ibyo ngibyo. I love the gutyo uri kubitekerezaho. It's good bikunyeka ko you are reflecting what I'm saying. Noneho bombwira igisubizo cyawe kuri ibyo bintu. Urabyumva gute yuko Muhammad ari kuza gahinyuza ibintu historically it's evidenced biranditse mu buryo bw'imyizere nabyo birahari nko muri birahari no muri Qur'ani hose nk'uko birimo. Okay, ntago of course ntago wabigira yuko Yesu ari umwana w'Imana muri Qur'ani. And that's what I'm saying. No kuba yarapfiriye abantu byanditse muri Qur'ani. Muri Qur'ani ntago birimo. Yeah. So ari kubihakana and then impamvu ari kubihakana twashingira kuki? Because niba umuntu yemera ikintu tugomba kumenya ukemera kubera iki. Niba umuntu agihakana what do you base on? Okay, yewe impamvu nemera ko wenda nk'uko wabivuze ati yaje agakuraho ibintu babashyizemo abantuza b'icyo gihe abaswahaba b'icyo gihe ba Yesu. Okay, yaje abakuramo ibintu babashyizemo gute nko kuvuga nako Muhammad yaraje ngakuramo ibintu Yesu yabigishije. Ushatse kuvuga ko imbese ibyo abaswahaba ba Yesu bigishije we yaje abihakana avuga ati biriya ni ibinyoma. Again noneho twashingira kuki tubyita ibinyoma because arakubwira ati ngo nyine meswaje kharasi yuko nyine Imana ntibyara. Okay, on what grounds? Kwa ko nkuko wabivuze hari icyo ugeze kuvuga Allah kugira byari akeneye umufasha, he needs a mate. Ni surah Anfal niba ntibeshye sura gatandatu something like that. So akenera girlfriend kuba yabyara kugira ngo abe yabyara. Ariko Imana dusenga he begats without a mate. In fact Yesu ntago yabavuze ati ngo he's a begotten son of God. Sibyo ntago yabivuze ko Imana nyine Yesu afite itangiriro. Oya ahubwo afite itangiriro mu kamero k'inyama k'umubiri kuba yaraje akaba mu isi. Ariko nkuko wabibona ko muri Qur'ani bivuga kalamullah yuko afite eternal precedence bes aturuka ahantu nyine hari eternal, he is still eternal in that kind of sense. Nibyo nyine kuba bimugira ijambo w'Imana bikwereka yuko nyine yahozeho nyine ni ijambo ry'Imana nkuko rihora, ijambo rya Allah rihora. So nibyo ngibyo nyine tuba turi ku arguing on sibyo kugira ubone ko Yesu hari ibintu biri muri Qur'ani cyane Khalid byumve it cannot nyine ntago babi clarifying like ntago babifitemo nk'ubumenyi. Sorry yeah basi wenda kuri icyo kintu kimwe tuti kuvuga nta nabwo amasaje kugira ugomba kujya gusara maghrib nka hano hantu sibyo turebe uburyo Rasul yakiriye ino message. Urabizi neza ko Rasul yakiriye message malaika amuhanye imbavu n'ibintu nk'ibyo ngibyo. So ibyo ngibyo bitekereza hirya kuki nazo kuguhereza message ko nta kwiga ari kuriho. I see nk'abantu twiga Qur'ani turakubitwa kugira ngo nyine abantu umenye neza uzasome neza. I get ariko ikamubwira Imana niba ari itanga revelation itanga izina wahi izereza intumwa hari uburyo ya communicatingaga nabo yabaherezaga ubutumwa idakeneye kugira ngo nyine ube bese kugira ubyumve ikeneye gukubitwa kuba tormented kuko tekereza ribcage zawe kuzifata ukazihwanya inshuro apani imwe inshuro ya kabiri inshuro ya gatatu urira utakamba wenda gupfa
ntabwo nzi gusoma then agataha akajya kubwira umugore we ngo mutwikire Khadija mutwikire ngo yari afite ubwoba yuko he was possessed somehow n'uyu mwuka. So ibyo ngibyo binyereka inconsistency y'uburyo Imana itangamo ubutumwa bwiza ubutumwa bwayo because nta yindi ntumwa dufite igeze kubitwa cyangwa se igeze kuba tormented kugira ngo ifate ubutumwa. And Bibiliya reka nkwereke utigeze usoma ikintu bivugaho. Bibiliya iratubwira ngo si igitangaza kubera yuko na Satani ubwe yakihindura marayika w'umucyo. Shayitani Iblis ashobora kwihindura iki? Marayika w'umucyo. Umva uriya yabonekeye muri Hira mu buvumo bwa Hira amubwira ngo ni marayika. It can be the Iblis or Shaytan akihindura marayika w'umucyo. How do we know this? Abamarayika nka Iblis nka kuriya b'amajini bafite ubwo bushobozi bakihindura, they are shape shifters. Nibwo buryo niko Imana yabaremye. Iblis specifically yabikora, Satani sibyo yakihindura marayika w'umucyo. And mu Bibiliya kongera katubwira ati ngo uzaza ngo niyo yaba ari marayika bitandukanye, yaba ari umuntu niyo yaba ari marayika ubwe aje abigisha ubutumwa butandukanye nubwo twebwe twabigishije, uwo muntu agira ati avumwe. Tumini hari abantu bazaza bavuga ubutumwa butandukanye nubwo abasahaba ba Yesu, hari nubwo Muhammad yazanye akavuga yavuze ati uyu muntu avumwe, nta gitangaje ubwo butumwa yakiriye abuhawe nande na Shayitani, kandi uwo Shayitani ashobora kwigaragaza nka marayika w'umucyo. In fact njye mbibona muri ubwo buryo kubera ko yakiriye ubutumwa agira ute akaba uhanyaguzwa imbavu. Hari inshuro on a different occasion tubifite biri muri hadith yajyaga ku gasongero agashaka kwiyahura. Umbwira ati ni gute umuntu Imana yahaye wahi kugira uburyo yakiraga wahi ngo yarafomingaga through the mouth akabiri inuza amafuro mu kanwa n'iki gutyo akagagara. That's not the way umuntu agomba kwakira wahi. Bitekerezo Imana ishaka kubwira a holy God, bro, come on. Ntabwo Imana yaguhereza ubutumwa muri ubwo buryo. No, it doesn't make sense. God is holy. N'ibikoresho ukoresha they are supposed to be holy. Ugumva none umbwire ubuzima noneho Rasul yakoze. If you can also think about it, kugira yagura ubutumwa bwiwe, he needs to fight. Arakubwira ati nutemera Islam we have to kill you. So tutauba. In fact niba muri hadith numvishe ivuga ko buriya kurwana kw'amadini abakristo n'abasilamu buriya Islam ntabwo ari ishoza intambara. I love that. Okay. Can we shoza intambara muri Rwanda muri taba nimba umuntu akwiye nimba ari wuje kukwiyenza ahantu uri ugomba gufata intwaro kawe. Reka mbwira Khalid hari impamvu yatuma bigwana kuba babikubwiye utubyemera ukabyizera. Ubu nkubwiye ati uyu munsi ankunze kuvuza ati nabitekerezo nk'ubu uyu munsi nkubwiye ati Khalid ngiye kumbona ndi ikivejo. Can you believe it kuko mbikubwiye just? Ntabwo nabyemera. Si kuko ntago ari byo mbonaho. Ariko Islam ntuhari muri kiriya gihe ngo bimenye. Then what you can do ni ukwicara ugasoma. Dushatse gutyo kuvuga ko ntari muri kiriya gihe ubwo nta kintu nabanemera kuko buri kintu cyose n'Imana twarayumvishe ntabwo. Icyo ndi kuvuga wakicara ukareba okay urugamba rwa Badr rwari rumeze gute? Ninde warwanaga ninde wadefandaga? Urugamba rwa Uhud ninde warwanaga ninde wadefandaga? Urugamba rwa Khaybar ninde warwanaga ninde wadefendaga? All those things. Muhammad yashoje intambara zirenga izo yarwanye like offensively. Okay, bavuga yuko over zirenga 45 sibyo? Izo yarwanye with a sword ntago ariko zose yazirwanyishije kwica nyine intwaro akica abantu. Hoya hari izo yarwanishije akoresha tactics anaganiriye cyangwa se ibintu nk'ibyo ngibyo. Ariko izo yarwanye hari izo yarwanye with a sword ni nyinshi zirenga 27. I count that from my memory. Ibyo ngibyo bisanga muri suratu Rasulullah by Ibn Hisham ushobora kubisoma. Ariko njyewe ntabwo umuntu yamwate ngo yaradefendaga. No, kugira ngo ubone ko Islamic colonization is a real thing ugomba kureba uburyo yexpands, uburyo yakuze, uburyo yagiye yaguka. Nicyo kintu cyabikwereka. Ariko ntabwo wapfa kubyumva mu kanwa ka imamu uhita upfa kubyemera. Si kugira ntabwo twarira umwanya Khalid. Numva twasoreza hano ariko iki kintu navuze ugitekerezo. Ugitekerezo bifatire darish. Wa mugani kuki like wahi kuki gute intumwa ugomba kubanza igakubitwa ugahereza abona butumwa. Something like that. It's intumwa like obsession man yakamwe. It's a lot of things. Sibyo biri mu buzima bwa Muhammad doesn't check up. Like nyine biri contradiction nyinshi n'ubuzima ngenda kuvuga ati wowe nka Khalid uri umuntu mwiza kurusha Muhammad. I can say that nanjye ubwo nyinde umuntu mwiza kurusha Muhammad.
wenda Muhammad ntiyanyweye ibiyobyabwenge kuko njye narabinyweye by the power of God irabinkiza ariko yishe umuntu njye sinzica umuntu ntabwo yishe umuntu yishe abantu njye sinzica umuntu simbizi niba hari umuzazi ushaka kundwanya nanjye temubwira nzona guhenda pe simbizi in the future maybe bishaka kuba ariko njye ntabwo deliberately I can't kill a person ntabwo nzigira nshaka ndyamana n'umwana mutoya no that's pedophilia ntabwo nabikora no mu mutima wanjye ntabwo byambamo ntabwo nagirira irari ry'umwana w'imyaka 6 never that can never happen sibyo ntabwo wari wo mwuka w'Imana mfite uri muri njye ukora muri njye so n'ibyo bintu nk'ibyo byinshi and iyo ugiye kubireba wowe ushaka kuba impamvu tutabyumva muri mimbari hari imama ariko tubwira na Babilal bro trust me they don't know these things ntabwo baba barabisomye ariko ibintu byose biri mu bitabo by'amahadithi ni byinshi byahatari amahadithi ni volumes and volumes sibyo ariko hari n'ababizi ariko bakakubwira ibyo ushaka kumva wowe Khalid kujya gusoma Khalid ndagushimira yuko wabanye natwe hano kandi Imana iguhe amahoro n'imigisha nawe Khalid Khalid wakoze arakana numvise nimba ari cyo kagufasha nawe nakaguha nta kibazo rwose Khalid rwose feel free to share Khalid ugiye kudusangiza akantu kari bumfashe nanjye ngenda ngatekerezeho kandi Khalid Imana imuhe imigisha Khalid nitugaruka nushaka uzagaruke twicare tuganire my plans no kuza hano ku cyumweru hari n'undi muvandimwe uri Musa uri inyuma hari yaje kuzagana n'abandi bantu bose ku cyumweru tuza twicare hano cyumweru ku mugoroba Imana izajya inshoboza mbe mpari rwose tugire discussion z'Abayisilamu iyi ntebe izajya yicarwaho n'umuntu uzajya ushaka kuganira mu buryo bw'icyubahiro atapana kurwana no guterana amagambo n'iki wicare hano n'undi yicare hano muganire tuba chronometre muganire nyine iminota ingahe nyine dushaka naragasevinze wambwira wenda context yako wenda nta kibazo niba ukibuka nimba nkibuka kari kanini ni kanini wambwira nk'igikubiyemo message yayo bijyanye n'ubuzima bwa Muhammad Islamu uko Islam byumva nuko nuzi byumva igahakanya ko hari amakosa arimo cyangwa igitabo kimwe kirimo amakosa n'ikindi kikaba kirimo amakosa nyine we ishaka kwereka amakosa arimo muri ibyo bitabo byombi icyo kintu nasomye tu so uri kuvuga yuko nyine bakumvisha yuko Muhammad atigeze akora icyaha wenda in that sense yuko nyine Muhammad yabayeho ubuzima bwera atakoraga icyaha icyo cyaha ikintu twita icyaha ikintu mwe muri kwita icyaha twe tukiyita jihad ko yarwanya jihad ariko mu by'ukuri niba Imana ikubwira ati ntukice ukica ubukoze icyaha ntabwo ubukoze icyaha niba koze nanjye reka mbwira aho mpagaze ntabwo na justifyinga intambara zarwanye wenda zirwanira mu izina ry'Imana I can't kuko ntabwo ariko twe bw'abakristo tubayeho ntabwo ariko twe ntabwo we don't izo doctrines zirahari I know them narazisomye ariko wenda nka ziriya za Ignatius niba wenda uri okay probably don't know this ariko nyine ntabwo na justifyinga intambara zo kurwana kubera izina ry'Imana I can't ariko uyu nguyu by the way twagiranye debate on live so uyu nguyu he was cooked uyu nguyu rwose Sheikh wacu Imana imuha amahoro n'imigisha nawe ariko the thing is ntabwo ibintu byose uko babivuga ariko kuri you have to read again bakwereka ibyo ushaka kubona kuko hari nk'ibintu nakubwira ukumva ari ubwa mbere ubimenye nawe hari ibyo naganiriye nawe akumva ni ubwa mbere abyumvise kandi ari umusheikh so you mean abantu barasoma abantu bagira intellect yo gushaka kumenya ibintu byinshi nanjye nk'uko mpagaze intego yanjye no kubwira ati Khalid by the way n'ubugiye nikubwira ati Bibiliya nge iri very clear nyereka yuko nje iyo nshaka gukora ibyo gukiranuka kwanjye mba mpinduye gukiranuka kw'Imana ubusa uzi icyo bishatse kuvuga ibyo ngibyo Khalid ngewe narwanaga n'umwuka wa masturbation narwanaga n'umwuka wo kunywa ibiyobyabwenge urumogi so nkashaka imbaraga zanjye zose nyine ku buryo nyine nabivamo ariko ntabwo byigeze bimpira in that sense nyine ntabwo byigeze bimpira nyine ntabwo nabashaga gukiranuka nubwo nakoraga za qiyam layl nyinshi mvuga ati Mana it has to be done today ejo ntabwo nzongera n'ibintu nk'ibyo
ariko ibyo ngibyo it shows me yuko njye nawe n'undi muntu wese nta muntu n'umwe ubasha gukiranuka ku kigero cy'uko nawe ubwawe watekereza ndakiranuka mu buryo buzima. Ariko on God's standard Yesu niwe wenyine wabashije kubaho ubuzima bukiranuka. Yesu no muri Quran umufite ari pure, nta cyaha kigeze kimuranga. No muri Bibiliya tumufite yuko nta cyaha kigeze kimuranga. And iyo ngiyeho niho noneho dutangira tukavuga ati okay, what's the implication of that? Ibyo bishatse kuvuga iki? Then kuba yapfa akajya ku musaraba hari agatanga ubuzima bwe, nihe message irimo? Yagiye ku musaraba hari avuga ati uzanyizera, I died for you. Ntabwo uzigira Imana nijye kugushyikirura nitujya qiyamul layl, sibyo? Yawmul qiyamah, sibyo? Allah yakubaza akavuga ati njyewe nashyizeho ko ugomba gukora iswala gatanu ku munsi. Kankubaza njyewe nkiri umusilamu na imani yanjye nyinshi hari igihe namaraga nk'umunsi ntasaye, hari igihe byambaye. Nawe Khalid nta munsi uzi wigeze umara nk'umunsi udasaye wose n'igipindi na kimwe, ubu umunyakuri nta muntu uri bugutera amabuye. Nakubeshye ni kenshi si it's not even you gusa n'abashaka n'undi wese wabaza ibyo bihe turabigira, sibyo? Byatubayeho. Then Allah agiye kukujudginga wenda njyewe wese ndi bukuvugire ngereka nivugire nk'umuyisilamu nyiri umuyisilamu nigeze gusambana, sibyo? So Allah agiye kunjudginga for that. Niba yaravuze ati sinzasambane nkaba narasambanye, yampana cyangwa yambabarira? Yampana, kandi kumana bivuze I deserve hell. So noneho again Yesu kuba atarakoze icyaha hari message irimo kuba iki kimujyanye noneho ku musaraba. Bibiri twereka yuko ikimujyanye ku musaraba no kugira ngo nje nawe uzamwizera uwo ari we wese from igihe cyose cyose uzamwizera nta teka azacirwaho. Uzamwizera aratsindishirijwe because he is a redemption of our sins. Niwe ucungura ibyaha byacu byose, niwe twambara ugukiranuka kwiwe. Twebwe gukiranuka kwacu gutanga zaka, kujya hehe Maka, kujya he, it's never enough. In fact turabikora no munsi uri muri nibagiwe mbabarire ko nagutwara umwanya nibuze ko uri muso. So ugiye gufungura uyu munsi uri kumva imani yazamutse mozera amazari niva mu bro uzongera uko bitwe ibintu byose bari bashyizeho ingamba utangira ubone imani irongera amanutse. Niko nanjye nabagaho, nibwo buzima bwa buri Muislamu. Ariko Bibiliya ikatwereka yuko no uko wagerageza gukora ibyiza kose it's never enough, you cannot achieve it, ntabwo wabasha kubikora. And niyo wabikora Bibiliya irakumbwira ati ngo uwacumuye itegeko rimwe ameze nk'uwacumuye amategeko yose. To mean Imana igiye kugucira urubanza cyangwa igiye kujudginga ku mategeko yose warayacumuye. Kuba warasamuye, kuba wari ibyo wagize wajya mu muriro, ariko Yesu yagiye kumusaba kugira ngo ntuzajye mu muriro, numwizeramo gusa. Because again nta cyaha yakoze kandi he is God. Twebwe tumwizera nk'Imana, and Imana ifite ubushobozi bwo gucungura umuntu, ariko ntabwo he can just not oversee icyaha. Ntabwo yagireba icyaha kiberere kirakire ke kigenda. No, yagiye muri buriya buribwe n'ububabare kugira ngo justice ashaka guciraho abantu, justice urubanza ashaka guciraho abantu n'iteka azabaciraho ribe riri justified mu buryo bwo ati okay narababaye njya ku musaraba, then niba waranyizeyeho I will justify you kubera amaraso yanjye nakumeneye, you are okay, you are good. Ariko niba utaranyizeye okay reka nkujudginga warasambanye kwenda kwa mama yako mu muriro. That's exactly what I see. Ni muri niyo common view. You can't, sibyo? Then muri ibyo twavuganye wakoze kuza Khalid reka ngo kujye gufungura, sibyo? And Khalid ndagushimiye ku cyumweru kiro gihe wagenda ugasoma ikintu runaka wumva uzagaruka wenda ku cyumweru ukanganirizaho cyangwa se washaka kuba wagira icyo bivugaho byo twavuze, you are very free to come along. Nk'aya masaha no mba mari hano guhera saa 9 ku cyumweru. Uyu ni wo munsi wa mbere mbikoze, kandi Khalid wakoze, sibyo? Urakoze cyane Khalid. Numva ari ibyo ngibyo Khalid